W'ikibari wagiye kwa muganga arwaye, wakomeretse, ibintu nk'ibyo ngibyo birashoboka ko yenda byabaga bikorwa, kuko byanze bikunze niko gahunda ya gisirikare yabaga iteye. Mbitekereza muri ubwo buryo. Ariko yenda kuba abantu bakora nk'ikintu kimeze nka mu gisirikare twabyitaga ngo ni rassemblement. Niba ari turi nk'ahantu turi nka yenda nka platoon nk'ebyiri cyangwa eshatu, ubwo yenda ni nka company, yenda commandant de compagnie byarashoboka ko yenda ahamagara nk'abasirikari akababwira ati: "Yenda tugiye muri opération." Yenda niba ari ibintu twitaga ngo ni déminage, ni ukugenda mu muhanda tureba ko umuhanda ufite umutekano. Yenda nk'uko twava nk'aha ngaha tukagenda tukagera nko ku kiraro cya Kanzenze n'amaguru, tukagenda tukagaruka, cyangwa se yenda tugakora ibyo bita yenda ingendo za patrouille z'ingendo ngufiya. Bitewe n'ahantu byashoboka ko tuyikora yenda turi nka kompanyi. Birumvikana ntabwo waterura kompanyi utabanje kuyikorera rassemblement ngo umenye ngo njyanye abasirikare bameze gutya, ufite ikibazo kimeze gutya, yenda utabasha kugenda ko yarwaye, warwaye mu nda, wagize gute, ufite ingorane. Byanze bikunze byabaga ngombwa ko dukora rassemblement kugira ngo bamenye ngo tujyanye abasirikare bangana gutya. Aho ngaho nta vangura ryagaragaragamo ngo ubone wenda basigaje nk'umuntu hari icyo bamushinja? Mwene ibyo ngibyo byo ntabwo byakundaga kuba. Utuntu twajyaga tubaho ni nka kwa kundi ujya kumva ukumva yenda nibuka nako ntibuka amazina, niba ari umuliyetona koroneri wayoboraga, wigeze kuyobora batayo muza mu Mutara, baravuga ngo niba yarakomokaga ku Kibuye, nimba yarakomokaga hehe, sinibuka amazina, niba ari Ndahimana, ntabwo nibuka neza. Ariko bajyaga bavuga n'uvuga ngo ni Cyitso, kuva umusirikare avuga ngo Cyitso, ngo Cyitso yaje. Ari lieutenant colonel? Yego. Najyaga numva bavuga ko ashobora kuba yarigeze kuba ngo n'umupilote, ngo atwara akajugujugu. Najyaga numva bavuga ngo ashobora kuba yarigeze gutwara akajugujugu, ngo aragenda, ngo hari umukobwa ngo bari baramubenze, ngo hanyuma ngo aragenda ngo ayigusha iwabo. Ngo umukobwa niba yari yakoresheje ubukwe, ngo aragenda ngo ubukwe ngo abuhuhisha akajugujugu, ngo abuhuhisha akajugujugu. Najyaga numva babivuga. Mbe ni muri ubwo buryo ndumva ariwe najyaga numva bavuga ngo urumva umusirikare muto nka soroda, kugira ngo nzamenye ngo ibintu biri kuba kuri koroneri, cyangwa se usibye na koroneri, nubwo yaba ari cyangwa se ari serija, kugira ngo nzajye kumenya ibyo bintu ntabwo ari ibintu byabaga byoroshye. Ntabwo ari ikintu cyabaga cyoroshye rwose. Ibintu bya gisirikare biba bifite ukuntu byubatse. Usibye nko kumva amakuru, kandi yenda ukaba wajya kumva ukumva ngo umuntu yenda ntawe uhari, ngo kujya kumva ngo batayo cyangwa se kompanyi y'ibunaka yo kwa runaka yo na runaka yenda ntanazi, bati hari umututsi burya arabicisha, ntarwana ntashaka.